kwibohora kuri twebwe urubyiruko kuri uno munsi bisobanuye kuzirikana imbaraga ababyeyi bacu bakuru bacu bashizemo kugira ngo bagire igihugu kuri uno munsi dufite igihugu kandi urugamba rwo kwibohora ruracyakomeza urugamba rwacu ntago ari ukwibohora amahanga ahubwo ni ukwibohora ku ngoyi y'ubukene ku ngoyi y'ubujiji ku ngoyi y'imibereho mibi ku ngoyi y'umutekano muke ubwo urumva urugendo ruracyakomeje twebwe rero turi hano muri diaspora tugomba kwizihiza uyu munsi tukazirikana amahirwe dufite kuri uno munsi ariko tukiha n'umukoro wo kuyasigasira kuko kuyatakaza nabyo bishoboka kandi vuba iyo umuntu atabyitondeye urugendo rurakomeje imihigo irakomeje nta gusubira inyuma umunsi mwiza wo kwibohora